Ya okay bakize inkuru ya Sara agace ka 19 ndacyari Junior Giti w'Imana, Junior Giti umwana mwiza, Junior Giti w'Abanyarwanda, mbahaye ikaze. Ubu gahunda ni tubiri ku munsi nko mugeze umwana mwabinsabye, reka mbihere n'ubundi bi n'ibyisi ntacyo muzamburana. Sasanga mu gutangira ibyari umunsi mukuru wase w'umwana n'umwana ngo biyunge banishimira umunsi w'amavuko wa Salimu. Twabonye angabiza amagatotsi biza minduru. Byagenze bite? Habaye iki? Byarangiye bite? Dutangiye agafilime kacu ndetse mu gutangira uwo bari bazi ko yapfuye bamubonye imbere yabo. Salimu ahanga bazase nimba yarazuye umuntu ni inkuru yarayizi. Papa ati hangane nituva hanganda gusobanurira ngo amakuru yose wifuza ariko butuje. Gati gute natuza? Ubu ntuze nturije kuki? Niba ubizi ko umuntu nk'uyu nguyu yangoye mu buzima bwanjye muze ati nyine hangane nituvanganda ngo amakuru yose ukeneye ndetse byo sanga kubikeka siko biri. Ati byo nkeka ntibiki niba ndi mu mutwe urabona nkeka ibiki. Mugenza ngavuga tuje ni Salimu yabyoroheje abanze amenye nimba kwanga ibyo arimo kubona ari ukuri. Papa ati hangane turavuga tuvuye ahangaha. Yavuze ihangane inshuro nkenye undangatanya kuno kurakara. Ibyo ahangabona nko biri serious byagoye ubuzima bw'igihe kirekire. Yishije cyako yisha umuntu yihoza ku nkeke. Dore ngahangaha muze yambwa ngo rwose ikarume ihangane meze nkaho wajya ngo rwose nakanu toto kabaye. Kumba ku ruhande utuzi nka Brigitte yatangiye hakuno kurira ati kumbe ni muzima koko. Zengo iyi nkuru nawe arayizi. Dore ngo umuryango wa hafi usanga urikanga. Mbibutse bose basiko Salimu yisha umuntu yamugonze ku myaka ye 18 y'amavuko nibwo yisasiye amagara y'umuntu ayarenzaho intoryi. Papa ambwiza ukuri ibintu warubizi ndati nari mbizi. Dore ahangaha nyirabayazana nguyu ahagaze imbere ya Blaka yaje ahangaha avuga ati go Salimu njango tuganire undaramuzamukanira mutuka abantu bose bareba. Salimu ahangaha itahinduka aramwiyama abantu bose bicaye ahangaha bareba bari mu munsi mukuru. Papa ati hangane bw'umunsi wacu n'umuryango wacu nyamuneka ndagusabye mugenzo wari umunsi wo kubahuza na se. Dore ngo sasa ahangaha barazama kuno sababu abantu bose batari bazi byo kujya mbere nibiki bumvisha nga Salimu yimyoza umuntu atukana. Ahangaha Brigitte ahari tangira kuno guhamuka atangira gutitira no kurira. Papa ati hangane byose ndabizi ceceka tuza. Ati ntago natuza imyaka yose nzi ngo nyinisha umuntu kumba ari muzima. Uwo yagonze yamugaye ahangaho kuguru nago yapfuye ndetse ise amwa amafaranga buri munsi ngo biguma ari ibanga kari muzima nabibwire umwana we. Cyangwa umwana yishinja ibyaha ku kintu ise ubwe azi. Sasa ibi ni ibiki? Dore ngahangaza imbere ye n'icyaha ku maso arishinja ibyaha byinshi n'ikimuga afite ahangaho kugura agendana nako kwamugaye. Aramureba dore isoni ku maso. Papa ahangaha nazinga arakora iki? Umuntu ahangaha yatsimbye igihe kirekire aje mu munsi mukuru w'umwana we. Umwana cyo kozanga aramwegereye ati mbwiza ukuri uri muzima? Ati rwose ndi muzima. Mugeze ngo bakivugana ise ngo funga umunwa abuza ahangaha mugeze umugabo kuvuga byinshi. Umwana ahangaha yatamureba ko biri kose ise asa nkaho n'uyu mugabo bari baziranye. Kunavyanga ngo nafunga umunwa ntavuge byinshi. Zengo aramuzi baraziranye banafitanye imikoranire ya hafi. Sasa iki ni ikibazo. Papa yivirayo abwiye uyu ngo afunga umunwa aceceke bisa nkana mutegeka. Niba yavuga amagambo nk'aramutegeka azafi umuhungu we. Ati rwose mwana gihangane ahangaha turimo turisebya nk'umuryango turimo kwandagaza izina ryacu turisiga icyasha. Wihangane tuvangande bugusobanurire byose ukeneye kuba wamenya. Undangati rwose iso mwubahe ntaguze impamvu ziwe kandi umwumve. Akivuga ahangaha ponyeza asa mwimyoza ngo nafunga umudomo we cyangwa navanga anamwice. Abivuze ubona ko mugenzi uko biri kose ise n'uyu musenzi yagonze baraziranye. Nimba yanavuga amagambo ngo ndakwica ndakumena nk'ibi ngibi byo namukabukira ko biri kose aramutegeka aranamuzi. Byagumenyeza ko mwata ngo nihangane ntasebye izina ry'umuryango. Abantu barahangane benshi. Ndaramureba cyashyize imbere n'umuryango ntagahaye agaciro amarangamutima y'umwana we n'intimba yamuteje n'agahinda.
abantu bose usanga bareba ni ba Blacka, ni genge ya Salim yafashe se adata. Uri umubyeyi mubi, nta mubyeyi muzima ukurimo, uri umubyeyi gito, ntago uzi gutanga uburere. Ngenza bivuze bano baza hafi batego Salim ihangane, utavuga amagambo mabi ukaza kwicuza impamvu wayavuze utakiyagarura. Urabiza karenze umuntu akarushya amagara. Papa ati hangane rwose nshaka untukira handi atarahangaha. Ibyaha bimeserwa mu gikari. Uyu ati nta mubyeyi ukurimo, nta mubyeyi muzima ukora ibintu nk'ibi ngibi, ntago uri umubyeyi kuri njye, ntukiri data, nta n'icyo umaze. Acaragenda. Wari umunsi mukuru wo kubunga, dore nkane mugenzi wazo makuna gatotsi gakomeye karenze ibindi byose. Yabataye mu munsi mukuru adakase na keke. Abwiye se ngo na mubyeyi mugenzi muzima murimo, nta mubyeyi umugendamo mugenzi, ni igiporoporo cy'umubyeyi, ni igishushungwa. Nuko yagiye arakaye, amaze imyaka myinshi yishinja icyaha ngo yishe umuntu. Yibutse ukuntu mu nzu y'iwabo bamuhozaga ku nkeke ngo ntaze guha agaciro ibintu akora, n'impamvu yakoze n'impanuka akaba n'uyu munsi akiri indangare itaramuhaye isomo. Bamushinje impanuka igihe kirekire. Mugenzi impanuka kuri we yari umufunzo w'igisebe yararwaye kimumereye nabi igihe kirekire. Yibutse mugenzi umunsi umwe mukasa avuga nuko asukora umushinja icyaha nta muntu yishe. Ndajya menyaza amagambo ya mukase, ni amagambo ari aho y'ubusabusa, ariko asa nkaho mukase yari afite ukuri yarazi. Byo arabyibuka avuga ati ko umushinja icyaha nta muntu yishe kandi arengana. N'ibyaha ngaha yibuka. Sasa isi yabitewe n'iki? Karacyatangira bakise inkuru ya Sara. Yewe mva ngaha nsobanura. Nitwa Junior Giti w'Imana, Papa BNDB, Bubuna na Banina. Bahaye ikaze kuri channel yacu bise Junior Giti. Niba utarakora subscribe, menya ko uri umugome, Imana izabikubaza. Mugenzi bwatinze kowe ibyamwanze mu nda. Feri ya mbere yaje ku gituro cya nyina, yaje kumva yaho bashyinguye mama. Ahaza mu gicuku n'imvura igwa, hari ubukonje buteye ubwoba. Avuga ati mama wagiye kare, iyo uri aha ngaha ibi byose n'ibyakabaye birimo kubaho, data wadusigiye nta kintu kirimo. Papa wacu ntago ari muzima habe na mba, aho utari byinshi birazamba. Ndetse uyu munsi ndumva icyuho cyawe nk'umubyeyi wanjye. Yabivuze arira amasaha menshi. Dore ngo amasaha arisunika, mu gihe abandi bamugize agahinda mugeze mujya mu kabari, we yaje mu irimbi. Cyo bita agahinda ku maso. Ise nta kintu amumariye, ise aramuvunisha, ndetse inzu yose arimo bose ntago bamwumva. Yibajije icyaha yishinja igihe kirekire, azi ngo yishe umuntu kuba yararenganaga. Sengeye nyina amutura agahinda ke, ndetse kano kanya kuri we ise ni umugambanyi. Uyu ko yakerekeye abaje munsi mukuru ari babiri bamutaye huzo ataho uwumwe. Ndetse angavuye mu irimbi yamuhaye ka message ati wihangane ko nagusize kandi rwose unyumve nanjye nago norohewe. Nuko yatashye yamaze amasaha mu irimbi koko. Sasa ku ruhande abangaba mu nzu indani, inkuru aha ngaha nayindi byazo ukuntu Salim aba yishinja ibyaha kandi ise yarabizi. Umwana we arayishinja icyaha ko yishe umuntu kandi arengana. Bakibivuga papa bagwaho atore sasa mwe sanga mu kuncira imanza. Muzi ngaragamba ni umwana wanjye mushinja ibyaha by'icyaha atakoze, muzirikaho amatwi y'ihene ngira ngo murishingwe. Mwese amwe kuncira imanza ko ntago murabyara, mubyaye nkanjye byose aha nkora mwabyumva, mwamenya impamvu zanjye. Gusa mwese aha ngaha ntago mufite abana, ntimuzi inshingano z'umubyeyi icyo ari cyo. Njye uyu munsi nzirimo ndi njyenyine ntafite mama wanyu. Yenza bivuze ati njya kubikora byose ibingi gutangira, mwese muzi Salim icyo ari cyo. Amaze gukura ageze imyaka 17, twese anga yaratunaniye, mwese murabizi aratunanira burundu. Yabaye umusinzi, atakitwumva, atakitaba telefoni yiwe, akamara iminsi ngaye mu kabari, akaza yaborewe.
wanamuvugaho agateza intambara muri iyi nzu. Mwese muramuzi neza. Yari yanze kwiga, ntacyo kimwe akora gikwiriye, ari umunyabirori. Bosanga barabizi disi, iyo ntambara isi yarwanye barayizi. Nashatse impamvu yose yamugarura mu nzira nzima nyumve, ndayibura. Nakoresheje iyi nzira ngira ngo basi mbone ko avamo umuntu w'umugabo muzima, atangira imva afite inshingano, amenye ko afite n'ibyo isi imubaza, basi bwari mwe yorohemo muri we ace bugufi. Anga asa natwe rwose ndabyibuka ndabizi, iyo ntambara rwose warwanye ndayibuka cyane pe. Kutumva kwe ntawe utaraboneshaga amaso. Ati no muri Rwanda nafashe umwanzuro, mpimba kino cyaha gito yabasumwe nyimuzirikeho ndebe ko basi yapfa guca bugufi. Yatako papa, icyaha gito uvuga ni ugushinja umuntu icyaha cyo kwica undi iyi myaka yose. Cyo tango ni gitoya wakoze kosa wararengereye. Mugiye nsanga umukwa mubwiza ukuri, kubwa mugenzi kuvuga ukuri imbere y'umuntu mukuru utamututse si icyaha. Ati rwose muze wakoze kosa wararengereye, gushinja undi mwana icyaha cyo kwica umuntu iyi myaka yose wafashe igihe kirekire. Ntago ibikiri mgenzi kuri level yuko bakano kanya wahabwa imbabazi n'umwana wawe. Wamukoshereje cyane, waramuhemukiye, niba unamugorora wararengeje, ageraho aturika igufwa aho kurigorora. Asanga ushinjwa ibyaha nyiri kwica umuntu, abeshyerwa byamwanze mu nda, aratakwa nyirakuru ntiyasigaye yituriye. Yatashye amasaha ziburi biri ngo buke. Yanze mugenzi amafunguro umuryango yinjira mu nzu, yumvishe hakurya ijwi, ati nagumye ahanganze ngo ntaguri buze, gusa Imana koze byawe uratashye. Hindukiye disi kasara kaje hafi y'umuryango karahaguma, imbehe irahakicira, kamutegereje ngo basatahagere mu rugo, aboneka ashyitse mu rugo amahoro. Niwe muntu nyine nanga wo kumuzirikana umuri hafi. Bandi bose byakomeye n'imiryango bashwanye, ariko Sara yamwihambiriyeho. Sara nuwanyawe ni muzima cyane. Yamukubisa kuno rusomye rwo mu gahanga rwishimwe, ati basi ndagufite muri iyi ntambara ndi mu ndwana, mu gihe abandi bose bahanganye nanjye, isi yose yamvuyeho, mfite umuntu ndi hafi. Disi Kasara ni kazima cyane, kemeye kwicara ahangaha kuva saa 2 z'umugoroba, yageze ahangaha saa 8 kacicaye mu mbeho kamutegereje. Bwatinze amasaha yari sunitse, bakise inkuru ya Sara. Hakono mama hwari agasa 8 ka nijoro, arahangaha asinziriye, aramukomangiye ni Nazirini mu gicuku, azana ahangaha inkuru ko Sara tatashye, niba basinye yamuvugishije kuri telefoni akaba yamumenyesheje ko atari buze. Ha mama arasara asimbukira hejuru, ntabwo yatashye, ndavugira kubazaga niba yakuvugishije basi tumenye impamvu yaraye hanze. Atakari batana kuvugishije, ibingi birasanzwe ko nge uwanjye abikora kenshi akarara hanze atanambwiye, akamara n'iminsi myinshi, gusa nyina ashakiye arataha apfa kuba ari muzima. Mama hangaha mugenzi byaramurenze, n'ubwa mbere umwana yarara hanze gutya atamubwiye. Bicuye bukeye, bicuye mu rukerera, ebya kuri telefone nta message yamuhaye ntaki, namarirwariye. Umwana araye mu gasozi, polisi w'umukobwa ahangaha uhangayika kurushaho kandi cyane. Saswa amasaha yakisunitse, Salimu bagumyanga baganira. We na Sara amugate se Sara we, wigeze wisanga muri isi y'abazima, wumva ubuzima urimo wigunze, ukumva uri wenyine kandi hafi yaho uri hari abantu benshi. Ati rwose kano ka mwanya niko nge wemeze, nsanga aho ndi mu isi ngenyine, abandi bose bamvuyeho, isi yose yantaye. Ati kandi data, buriya ibyo ubonye kano kanya bibaye si iby'uyu munsi gusa, kuva mama yapfa yava mu buzima, nagumye ndi hafi ya data meze nkaho ntahari. Sinyamuvugisha byinshi, ntajyamo umwanya wiwe, nanjye mbakuriye cyane, uze ngo nta mubano uhari agatangira papa kuva kera hose, byahereye kera ibyanjye nawe, kuva nawe mama mumbyara nasigaye ndi uwumwe,
undi muntu mwisi mpanze amaso ni nyogokuru wanjye kaka nyiri iyi nzu, kaka cyangwa jyajya niwe mpanze amaso muri iyi si wenyine, abandi bose ntabo. Mugenzi yabyumva ko uyu musore nubwo aba ari abakire afite byinshi bya mirenge, ariko ari mu isi y'ubwigunge, ari mu isi y'ibibazo. Ndanga yariyumviriye ati rero mu isi ntago ufite kaka wenyine, ntago ufite jyajya bibi wenyine, nanjye uramfite, nanjye ndahari. Bivuga atuje nakomere, basi afite abantu barenze umwe kano kanya bamuba hafi. Hari nyirakuru na Sara. Cyaramurebye, abantu nk'aba ngaba ntago bakivuka, baza rimwe mu myaka 1000 mu buzima bwa muntu. Sara mureba arumva yarira, cyakoze nta kindi, yaramwegereye gake gake. Mbibutse undi ntago akirukanka bamwegereye, yaje gusanga bitaryana, yaje hafi mugenzi yiwe nabwo ati ntakubeshye mu isi kano kanya mfite wowe, uwo mfite hafi kandi nizeye ni wowe wenyine, abandi sinzi byabo. Amagambo meza mu gihe cya nyacyo. Nibwatinze hongeye gutambuka urusomyo. Urusomyo hanga ruratambuka ruvuza ubuduha n'ubuhuha. Nuko rwagenze. Kumba ku ruhande ahari papa yajanga n'agahinda kenshi. Ijambo umwana yamubwiye ati nta mubyeyi ukurimo, uri umubyeyi gito, nagushoboye. Byamuriye mu mutwe, azanga gumacuranga kugira ngo basa sunika amasaha. Hano uburiro bugira ngo burahanda, burimo ibiheri. Kwanga asunika amasaha, haje inshuti yagira muri iyi nzu yonyine n'umukobwa we. Ngo niyo shumiye, niyo nshuti ye, ndetse n'umugore yashatse Asena yari ishumiye hafi y'umukobwa we. Yari umubesto w'umukobwa we, nuko byarangiye muzehe nawe bamuhaye pase y'amazi yijyanamo. Yaje hafi ya papa, gumudacuranga, ndaramwegera. Atyakoza uyu munsi nice nitekerezaho, nsanga mwisi nta muntu ukura. Sari mu muco wo kuvanga akagendana uwa kera. Yagiye telefone ayivanaho ntatwitaba. Niko na kera yarameze, yabaga yaraka akajya kwa base wabo na ba nyirasenge tukamubura, akaza gutamujinya washize. Ndibuka umunsi umwe mama amurakaza, ajya gusura tantine, bamusanga mu gicuku, yari yivumbuye ngo umuryango wacu uramwanga, yatwaye n'ibikapu byiwe, agenda ahetse imyenda ku mugongo, ngo umuryango wamurakaje. Mugenzi ukanga bivuga ko nabaseka, ngo umuco wa Salimu yarakaye arigunga, akajya mu nguni ya wenyine. Ndetse n'ubuntu ko ateye, mugenzi ukanga baganira, papa atari ko baseka ngo ubaze mwana wanjye kandi umbwiza ukuri. Ese ko kubona n'umubyeyi mubi ntago mbarira neza, simbaho ibikwiriye nkaso. Mugenzi bisho zakuno yibaza amagambo Salimu yamubwiye yamukorogoshe mu mutwe. Mugenzi ni ikibazo gikomeye cyane, nimba umwana yamuciriye urubanza ati ntacyo umaze mu isi, nta mubyeyi ukurimo, nta nakimwe umariye, kirakomeye kuri we. Ibaze kano kanya hwari ko bwati rwose ko biri kose, ibasi tubereke kano kanya ko twabivugaho, tuganire ku bindi dushaka aho Salimu ari n'ibinakure. Ejo nzahamagara bibi mubaze niba Salimu ari iwe, nta kindi. Uyaterega kano kanya ni mukuru, afite n'inshuti nyinshi, ntago yabura hwajya. Ariko disi byaramuriye, ariko uzikora umwana wavunikiye igihe kirekire cyose avuga ati rwose mubyeyi nta kintu maze. Byagenda kose wamutushije bikomeye, bamuteye intimba. Gumyahangaha nk'inana ya papa, bagumanga baganira ku bya Salimu. Sasa ku ruhande abangaba hakuno uko hagatambutse urusomyo, Salimu hanga yasinzirijwe n'agahinda, yasinziririye mu ntebe. Sinzira yambaye congo n'umukandara natebeje, kuryamana agahinda n'umunaniro. Baranga baryamye, hari uwaje akomanga hondagura icyugi, honda ikiryango. Uyaficaho gake gake ni Sara, amenye uko manze ninde. Akinguye
dore ngo haraza uwo tuzi nka Blaka hafi y'umuryango. Bibutse Blaka yakunze Sara, amukunda cyane bikabije, yamusanze kwa Salimu mu gicuku. Hano Blaka arahazi, ni ishumi hafi ya Salimu, azi ko mugenzi we byakomeye iwabo, ahantu hambere azani mu nzu ya nyirakuru, ntago nyirakuru ari mu gihugu, nahangaha aba yibereye. Ati ndaje mbona amatara araka, telefone ya Salimu yavuyeho, nuko njanga ngira ngo murebe ndebe uko ameze. Ndati yasinziriye, yaguye agacuho, arananiwe ari mu ntebe. Ndati ntacyo, ko biri kose no muri ahangaha muri kumwe, ugameze neza, nta kintu yaba, kandi mwihangane ko maderanje. Ngo bihangane ko abaderanje kikanagamo. Ako kubaderanje ni kari ngombwa, ni nako kabi, undi yagataye mahangaha nakifuhe. Ko bivuga biri ngo ku maso, amarira aramuzenga mu maso. Ni Blaka iminsi amaze adahari, dore ngarasanga ahangaha zarahinduye imirishyo, zinahindura imibyinire n'imicezereze. Manukanya agenda n'intimba, ati nta kundi muramuke, ubwo na hejo tuzavugana tubiganire hejo. Ngeze ahangaha yumva umutima uramurya, yumva muri warababaye, ariko ntafite uwatakambira, ntafite uwatakira, ntawe yaza ahangaha azirapira. Yagarutse mu nzu indani, bibutse we nta cyaha yishinja, nta muntu yahemukiye. Byanga disi rwa Salimu, reba ukuntu rusa neza, ukuntu ari ikibogare, ni bogare de la saison. Kumba hanze uyu ko yakagiye, gumya areba hakurya hejuru avuga ati Imana izagufasha byose kano kanya ufite, menya agaciro kabyo kandi ntuzabipfusha ubusa, nicyo nkwifuriza nubwo nabyizeye kuzabibasha. Anga Blaka azi imyitwarire ya Salimu, azi ko Salimu mu rukundo ntajya arenza iminsi 10. Mu rukundo rwose we abeze menyeze nk'umuntu mu kurya ibisheke, iyo ugihekenye kigashiramo uburyohe ucira ibikatsi, ni nka shikareti. Abo ko bakaryamye amasaha yari 10 mu cyakare mu rukerera, yagaruye ubwenge kangutse, unadisanga undi mwana rwamuraye mu gituza, umutwe gwiwe guri mugu tuza gwiwe, mbese ubwo guri mugwe. Byukanga mnyuza muramutsa ko yaraye neza, aramureba tubyakono ku isaha, abona bwakeye yaraye mu gasozi. Nta message ahe mama yashigukiye hejuru wagende, mama tamuhitana, mama aranyica kwa naraye hanze nta mubwiye n'ikibazo gikomeye cyane, yananyivugana. Sasa ku ruhande tuvuye hakurya tuzanga mu rugo, hangano gusangiramo, yavuga ati rwose biratangaje, iso kuva nijoro ntabwo ugeze asinzira, ntago yaryamye, yarejoro byose akanu yareba, yizengurutsa mu buriri. Ni amagambo ya Asena ko muzehe Ihisani ise wa Salimu atasinziriye, ataryamye. Ati rwose biratangaje kuba Salimu atajyagirira ise imbabazi, ngo basi bwarimwe nk'umwana, ntakamunyaza akajya guma yivumbura imbere ya se, kwatuma ise agira agenda kenshi gahambaye. Abatakubiri kose papa yakoze amakosa yarengereye, biriya yakoze, ahubwo dusenga Imana umubano we n'umuhungu we uzongere ugaruke. Kwini impamvu yatuma umuryango wose utandukana burundu, nibongere guhuza. Ni amagambo ya profeseri we aho ngaha ahora judginga muzehe. Neza ko nabivuze, Asena ati rero tugize Imana rwose batandukana, nibwo bose bagira amahoro, babaye batanye, byabaha akanya ko kwitekerezaho. Akibivuga we yaramwiyama, atwo ducunga amagambo kuva mu kanwa, ntago umubano w'umuhungu na se ari nka couple ngo nibatandukana bagana divorce bazagira agenge bagire n'amahoro. Uyu ni umuryango wacu, n'umwana na papa wiwe, ntagaruka bijya bigenda. Kontrola amagambo kuvamo rimwe na rimwe uvuga watekereje. Ahangaha niraramwiyama, yaramusomeye. Asa nahanga abahubutse. Yavuze ngo batandukanye byabafasha bombi bakagira agahenge. Mbibutse we intego ye nuko agize Imana, abana bose muri inzu bose bahava, agasigara hafi y'umugabo wenyine, nta wundi muntu umwe bahanganye ku mugabo we. Sasa kuno nire
yasa avuga ngo ko biri kose izi ntambara zo muri iyi nzu hari umuti wazo nzi wazica burundu zigakemuka, hakaba ubwiyunge hagati ya papa na Salimu. Ndetse byaca mu zihe nzira byatuma bombi bongera kwiyunga hagati ya Salimu na se. Ndatubyo asanga kujya bikemuke nuko haza Sultani Beninye, uwo mvugane nyogokuru wacu, ni wenyine ahanga wahosha izi ntambara agahuza umuryango. Uyahanga akamuryamo, niba hari undi muntu waza agahuza uyu muryango kandi intego ye ari uko umuryango utandukana agasigaza umugabo we wenyine, abandi bose bagatumuka bagatuntumuka. Sasa hakuno yajanga mu depoze amugeze mu rugo, avuga atari ko rwose umunsi mukuru w'amavuko nagize niwo munsi nazibagirwa, niwo munsi w'amavuko ngize ukomeye kurusha indi yose. N'amagambo ya Salimu. Mugenzi yamwumva ati niwo munsi nyuma y'imyaka myinshi nishinje ibyaha, nzi ngo nishe umuntu, menyeyeho ukuri kwanjye ko uwo nishe bambeshye ari muzima ndetse agihumye ko abazima akomeye cyane. Ndabohotse, maze imyaka myinshi meze nkaho mfite igisebe muri njyewe kiva cy'umufunzo kijejeta. Bajyaga bansugutamo buri ko bajyaga bavuga iyi nkuru, nkumva murandibwa ahantu mu mutima wanjye. Mugenzi uko bivuga Sara rero ihangane, buriya nta kibura inkomoko n'impamvu, wasanga buriya iso obikoze afite impamvu ziwe. Hari n'isomo wenda wabikuramo nta wamenya, we gusa tuzi byakire neza, buriya byabaye kubwa impamvu nzima wowe utazi yariyo. Undi ahantu hashaka myenzi kubyumva, ntakeneye kumva impamvu yose imuhuza na se kuri kino kibazo. Sara atari kumva, nyumva neza kandi untega amatwi. Ibi byose kuba byabaho hari impamvu nziza kano kanya utarimo kubona, gusa ihangane ukomere. Sasanga Salimu byumva atari ko Sara ibaze kano kanya wari mu kimbo cyanjye, waye kano kanya mu nkweto zanjye uzambaye, ese data mubyeyi umeze nka kuriya we wamwemera ko akubyara cyangwa kubera so? Mugenzi ndakunda aramureba, naswe mugenzi uwabwira ngo ise aba yari ari nka Ihisani se wa Salimu yamwemera, naswe mugenzi wakona bibwira we ise yakoze ibirenze ibingibi, yakoze amahano simusiga, yambuye abantu bose arabiba, ata n'umuryango wiwa burirwa irengero, agenda gutyo. Ndaterwa ihangane komera, nge ntabwo nakano kanya nagira amahitamo y'ibyo mbajije, gusa icyo nzi cyo ni kimwe, byose ucamo bifite impamvu zabyo kandi nziza. Ndisanga aramurebye, niyo muntu ahangaha abonye mu isi y'abazima ufite umutima wihangana, niyo havutse ikibazo ntagayagara bigendamo gakeya. Atabona uso bameze nkawe kano kanya hafi yanjye batuma ntuza. Iyo binkomeranye bincanze umpa impamvu nyinshi zo kubicamo nemye. Nsanga bivuze karaseka, atangiye gutuza muri we, abyishatsemo iby'umutuzo, amahana yashyize hasi. Bibutsa ahangaha hari afite gutaha amasaha yagiye, ngo yaramusezeye amuha urusomyo rwo hafi y'izuru rwo kumusezera. Undi ahangaha yashese urunwa, bizu yo ku munwa wapi, izo umunwa ahangaha zashize z'icyumweru, bazagura indi paka mu cyumweru gitaha. Paka y'amabizu yarangiye. Nuko yagiye disari positive mu mitekerereze, ntago afite imyumvire mibi, ndetse akantu kose kabaho kose we abazi ko gafite impamvu nziza yabiteye. Yizera ko Imana itajya yibeshya, ndetse Imana itangira igihe, cyane ko n'inkono yayihira igihe. Sasanga mu rugo, yageze ahangaha mu nzu mama yabyimbye, mama yatumye, afite umujinya w'umuranduranzuzi. Azanga amaze ngo waraye hehe, waraye mu biki, nta no kumbwira, no gusigaye nsuzugura kuko untunze, kuko ugaburira, usigaye rwose ufata ngaho ntacyo na kimwe mvuze, habe na message wampaye, habe no kumenyesha. Mama aratangira gutongana, undi aguma hakuna mureba ntaravuga. Atari mama nshaka unyumve, unega amatwi, numve iki, numve ikanga wansuzugura, mbonye ko rwose ndi ubusa ndi zero, wankubye na zero mwana wanjye. Ndati mama rero nyushaka unyumve mbere yo gutongana, nunyumva neza uri bwakira ukuri kwanjye, nega amatwi. Ndangara tomboka, ndati mfuse watuje ukanyumva. Aho nagiye mu munsi mukuru byabaye induru, ibyaro umunsi w'ibyishimo byabaye ibibazo.
ndetse ndimo ntaha ndimo nzaha ngaha byanyanze mu nda nsubira inyuma kuko Salimu na se bagize intambara idasanzwe mu munsi mukuru wabo, barambarana baresurana. Rero byarangiye rwose ngiye kuba hafi ya Salimu ko yarankeneye muri ayo masaha, akeneye umuntu wamuba hafi ngo amuguyaguya mu bihe. Ndakibivuga nge by'umuryango wa Salimu, atuwo muryango kuko sinshaka no kuwumva nongeye no kuwumbwira. Nibutse mama mu muryango wo kwa Salimu, ise wa Salimu n'umu ex wiwe ngo yaramutengushye mu buzima, undangaza ko namukurikiye agumanga amusobanurira amwumve ntaze gufata amagezi uko bitari ngo abyitiranye. Ati ngaho rero mbwira aha bapfuye iki gute munsi mukuru barwaniramo mugenza ngo tanya kono abyanga. Byarangiye ahanga amatsiko amwishe atangira kono kumubaza ko byagenze bapfaga iki. Undebere filime witonze. Natero mama ise wa Salimu ntagashobotse, nta mubyeyi muzima umurimo, n'umugabo mubi cyane utazi kwita ku bana be. Ibyo nijoro yakoze namubonye ko ntari muzi, kinarenzeho nubwo nzi ko data wanjye wambyaye ari mubi yaduhemukiye, ariko nabonye uri hanyuma yiwe. Kano kanyo namitishijemo hagati ya papa wacu na se wa Salimu ntabwo namwemera pe, nubwo wanjye yagaruka nubwo yaduhemukiye, ariko uriya ni mubi cyane hanyuma y'uwacu. Genzo kabivuga mama aramureba atari atangaje wa mwana we, none so kuvuga ko ari umugabo mubi gute ukunda umuntu yareze? Nimba ise wa Salimu ari mu badashobotse gute wakunda amaraso yiwe umwana yibyariye? Urumva utarimo kwishuka, utarimo kwibeshya. Mugenza ngo bavugaga amagambo menshi ashenje ibyaha ise wa Salimu, yabonye hanga arimo kuvunikira ubusa, aca harigendera ntiyaguma hanga hatokora ifuku. Mama ntakeneye kumva izina Salimu n'umuryango wabo, ntakeneye kumva muri iyi si y'ubuzima bwe no muri iyi nzu atuyemo. Sasa ku ruhande hana hica tuzi nka Asena na Profeseri n'umudamu we bajanga mu cyakare basangira. Hano haza amakuru ngo banditse inkuru myezi ku muryango wa Salimu. Gusa igitangaje mu byo banditse ntago batangaje amakuru y'intambara yavutse mu munsi mukuru, ahubwo banditse ko ngo rwose umuhungu w'umukire asanga arimo gukunda umwana w'umukobwa ukora iwabo yikundiye umuja w'umuryango. Iyo nkuru iri mu itangazamakuru yanditswe. Asena atahwi tugize Imana ko kuvuga nabo muryango, haje inkuru nzima tudefanda niyikomereze ntajya kujya kudutaranga bavuga iby'umuryango indani ngo bagire impamvu n'inkuru. Abari ku meza bakiranga ko naje papa ntakeneye kurya, ntiyaryamye, azanga acunga telefoni yiwe avuga ati gose Salimu se mwe mwamuvugishije, bandi batibona gutwa muvugishije. Ati Salimu ngiye yamborotse rero namagaye narushye ntago arimo kumfata ntago anyitaba. Salimu yafunze umutwe, abantu bose hanga yababorokeye icyarimwe ntago arimo kubitaba, ntago abavugisha, yagiye wa wenyine, ndetse isa arahangayitse ku mwana bashwanye agaca itumanaho ryose ry'umuryango. Sasa kuna Sena atanga ko igitekerezo ati rwose umwana wawe asa nkaho imbaraga nkeya zawe, azi intege nke zawe nk'umubyeyi, azi ko umukunda cyane, impamvu hanga kuzonga ntago abagufitiye imbabazi, ntabwo nakwitayeho nk'umubyeyi we, ntago aha agaciro icyo umutima utekereza ko ntago agukunda. Bibutsa hanga Asena intego ye n'ukubahondanya ko hanga avuga bano barareba nyanga barumirwa. Papa hanga azi umugore yishakiye ko ari igipupe, ari idebe, ntiyabitindaho. Kiri ahangaha hari akomeza ko papa yakuna yamaga ku telefoni n'umurinzi we ati mugire vuba mushakira umusenzi w'igicumba, ndamukeneye byihutirwa, mumuzananga mumuziritse. Nce impaka bazi impamvu aje munsi mukuru wanjye ntamutumiye, n'impamvu yaje kuzambya iby'umuryango wanjye. Papa yahamagaje hanga vuba byihuse wa mugabo Salimu yagonze ngo aramukeneye, abarinzi bamumuzanire bamukura aho ari. Baza hanga abana muziritse avuge byose, avuga imvo n'imvano. Mugenzi ko muhamagaza dore ngo Asena arikanga atinyamo. Cyakoze nta kindi bananga telefoni yiwe atanga kono ka message yandikira wa mugabo atugira vuba vuba aho ngaho uri uhave uhungisha amagara yawe,
ko unuramuka ufashwe nanjye kugutabara ubwanjye ntago ndi bubibashe. Tabara witabara, hunga hakiri kare basange wahavuye baraje. Umugore ni umugambanyi, ari mu nzu indani mu nzu yabo, kwanga bashaka umuntu dore ngaramucikisha. Sasanga mu nzu irimo imijinya, yajanga aramutsa mama ntiyamuramutsa ngo amusubize. Atsema uri mu biki? Ndatse ntago ureba iyo mbaza ibyo ndimo, amaso yarapfuye ntureba, ndimo ndandika wimbaza ubusa. Ndatse mama koko arakaye warakajwe n'iki? Mva hejuru ugenda, n'ubundi ntacyo mvuze muri inzu ndubusa imbere yawe, igendere. Ndangara mwitegereza, nyina hangaha mugenzi yarakaye. Impamvu y'uburakari bwe turayizi imbere na mbere. Yesu akunze umwana we, ibyo birumvikana, ariko umuryango waba ihisani kuruta usayi ntawe ukeneye habe namba mu buzima bwe. Umwana yaje hangaha atarako mama, kuva najya mu rukundo na Salimu usanga rwose wahindutse, uramurwanya utanamuzi kandi uramwanga. Umuzira kubi nturafata akanya base ngo umwige umenye uwo ari we, wamurwanyije ukibyumva kandi nta kintu bintu nkwaye. Ngira ngo uzi imvune zanjye n'akazi nkurura kazi, rero sinzi impamvu nabangize umukunzi utamuzi ngo umurwanye wigire nkaho rwose ashaka kumwumva utazi n'iki kimugenza. Ngeze ukundi yagiye, amaze kugenda mama sigaranga yivugisha ati disi mwana wanjye, yaba byose hanga uvugiye hanga wari ubizi, uyu muryango uri mumbwira ngo ntago mbazi. Ku myaka yanjye 18 nibwo ninjiye mu muryango wabo, ndabazi imbere n'inyuma, ndetse nzi ko nta keza n'agace kabavamo, nta keza kabarimo. Ni mama uvuga ko yinjiye mu muryango wo kwa Salimu kera akiri muto ku myaka 18, ndetse uyu muryango nta keza yawusanzemo habe n'agace, arabazi imbere n'inyuma. Sasanga bakiri aho mu rugo, dore ngo Salimu arabagwaho. Bari mu rugo yabaguyeho bicaye, ageze ahanga ati rwose vanga dusangiye tuganire. Salimu ni karibu mu nzu, ari mushiki we uvuga, undi ati nagoshe ngo dusangire tuganire. Nje ahangaha papa ambwiza ukuri, ansobanurire menye imvo n'imvano. Abivuga n'uburakari, papa yumva kandi azi ko mugenzi kumwana yarakara hakuno bifite ishingiro binumvikana. Ati ntacyo vanga dusangire, usoza kono kurya, tugiye muri ofisi yanjye maze ngusobanurire tubiganireho. Undi ati hoya, nshaka kumbwirira ahangaha abantu bose bumva kano kanya. Batangira kono kwikangamo. Salimu jarakaye, banza ahangaha n'ingumi ziri buzemo. Paraguruka ati rwose nakoze kosa penda ryemera, icyaha kirampama. Bageze kono nk'umubyeyi aciye bugufi, abanze yorohe mahanga imbere y'umwana babone guhuza. Ndatugeze nshaka kubyumva, shaka umbwira ikingenza, sobanurira abantu bose bumva ahangaha. Ati ndavuze ngo tujye muri ofisi ngusobanure byose shaka kuba nakubwira. Ndaturambwirira hakuno. Ati cyambere rero, ejo wakoze amakosa, ntago ari kuri umuryango wacu wagutoje, ntago ari kuri iso imbere y'abantu bose umusubiza, wararengereye. Ati impamvu narengereye, nakubahuka abantu bose bareba, naguhaye icyubahiro kingana nk'urukundo nawe ubwawe umpereza. N'amagambo y'umwana ati naguhaye icyubahiro kingana nk'urukundo ubwawe nk'umubyeyi wampaye. Mu yandi magambo waranyanze cyane, muri nge indani ntago nkikubaha ko ntago bikwiriye. Nshaka mvangaha umbwiye menye impamvu zawe nimba zifatika. Abantu bose ahangaha yabatse kujya hanze, babahakanya gane n'umuhungu we babikemure, abandi bose begereyo. Baye bagiye bano babiganireho. Nuko basohotse ni Asena na Nire na Profeseri. Sasa kuzangaha Asena mbibutse mu mutwe nta kintu kibereyemo uretse makeup, gym. Yajanga atongana ati rwose uyu muhungu mbonye jarakaye, ashaka rwose gusiga ko akoze ikintu kibi ku mugabo wanjye akamumugaza. Nge ndahangayitse, atancira umusaza akasiga mumugaje, rwose yamugirira nabi pe. Kumbonye rwose arakaye kandi amurusha n'imbaraga. Bano baramureba, ari manga ashinja umwana ibyaha ngo yahemukira se. Batakusanga uvuga utazi ko ari umwana na papa kandi baziranye. Uriya ni umuryango urimo kuvuga, umwe avuka ku wundi. Ntago yamugirira nabi, ntiyanamuhemukira.
ahubwo jya ucunga amagambo gusohokamo mbere na mbere akenshi na kenshi. Kuko iyo ugiye kuvuga wigira nk'abagira ngo ntago iyi nzu urimo ari inzu y'umuryango ufitanye isano rya hafi. Zasanga Mose yaramusobanuriye byose, amubwira impamvu ze, byose yarabyumva. Impamvu byabayeho bamuziritseho iriya mpanuka kugira ngo mugarure mu rugo, yari yarabaye impabe, ari ikirara kirenze ikirara, araraguzwa aho abonye, asindira aho zahiye, telefone akayikuraho, ntago yari acyumva umuryango. Atako kuko kaba impamvu ituma unshinja icyaha imyaka ingana gutya yose, ko nishe umuntu wansogose kenshi. Data nyine nawe wanyumva, nabikoze nka so, atari urwango rubinteye. Ngira ngaruke mu nzira nzima nk'umwana, aho wenda nararengereye biri igihe kirekire. Natangiye nzingubira mara iminsi mikeya, birangira rwose ibyo nazamuye nzamura agati nicaye, kansabye guhaguruka, mpagurutse karantendeka. Iyi dosiye yarangoye cyane, ariko yari kubw'inyungu zawe. Ati basi papa, reka mvugishe uwo muntu numve ko byakunda. Ndati ntago mwavugana, hari aho umusanga, mfite n'uwo mutumaho, kugeza kano kanya bamubuze, barimo kumushaka. Yenza ko papa yarasobanuye, avuga byose, ageze aho ngo yaka imbabazi, aca bugufi. Ati naribeshye, nateguye inzira yanjye nzi ngo niyo nzira nzima, irampindukana. Gusa uyu munsi nje bugufi imbere yawe, kandi mbabarire unyumve. Ataka papa, basi nk'umubyeyi, waba uzi intimba n'ibyaha nishinje ukuntu bingana, nzi ngo nishe umuntu y'imyaka yose. Ndati ndabizi pe, kandi mbabarire, numvaga basi mbonye inzira atuma ngarura mu nzira nzima, nawe uriyizi, wari warancitse warangoye. Kandi umubyeyi nanjye byaramvunaga kubona imfura yanjye ncika igenda, mbona umwana muzima nkawe ambana ikirara, ambana ikigoryi, isi imusiga ndeba. Ahanga aramusobanurira, avuga impamvu ze. Umwana aramureba, ati warakabije, wabikoze kenshi, none aho narengeye wanshinjaga ibyaha ndi muri iyi nzu, ukantonganya kenshi, nzigo kuko nishe umuntu, basi nugira ngo basuka duhora ugakemura ikibazo. Undi ati naho ngaho nakosheje, nakubeshye dosiye nanjye yaramvunnye, yantwaye amafaranga menshi, kugira ngo yamunacike ntavuge, byabaga ari imvune kuri nge ingora. Ngako gusa byose nabikoze ntakwanze, kandi umbabarire unyumve nk'umwana. Ibi byose zari imvune z'umubyeyi wakureze adafite undi mubyeyi ku ruhande, uri imfubyi. Ndagenza ko namuhobera, natero udatanga ubwiza ukuri, buriya mama yadapfa, ibi byose ntibyakabayeho. Iyo tunagira Imana mu cyimbo cye, hagapfa wowe, ntibyakageza ahangaha. Urupfu rwaribeshye, rutwara umuzima, rusiga umupfu mu cyimbo cyiwe. Iyo hagenda wowe mu cyimbo cya mama, sinakabaye uyu munsi ndahangaha, uyu muryango wose ugeze hano. Ariko urupfu rwakoze ikosa, ati niyo basa mama ahaguma, ntibyakabaye uyu munsi bimeze bitya, bizamba aka kageni. Rero urupfu rwakoze ikosa, rwatwaye mama. Iyo hagenda wowe ugapfa mu cyimbo cye. Iyo upfa mama gasigara, sinakabaye uyu munsi meze gutya, ntihakabaye hari intambara nk'izi ngizi muri iyi nzu. Dore ngo muze harumirwa, dore ngo papa kiramurya, adafite icyo yabihinduraho. Umwana ahangaha avuze ko yamurambiwe, iyo basi apfa mu cyimbo cya nyina. Hano bajanga muguyaguye, basi ntarakare ntagende, nagira imbabazi. Aturanguye yaguye biki wowe ubwawe wihereyeho. Data hangaho ntahora nshinja ibyaha ureba. Ese kano kanya kuko tuvuge ko ndi umunyamakosa, ubwo ko kano kanya muranshinja iki? Ko nagowe muza kujya cyo mushinja ibyaha, none uyu munsi nakoze ikihe cyaha kindi? Batugose yasanga turabyumva, ariko basi orohamo, oroshya ikibazo wikiremereza. Asenye ndemereje ikihe? Aho mwanshinjiye ibyaha koko kano kanya muranshinja ikihe? Bati rwose uri umwere, natwe ahangaha twabwije ukuri muzehe ko yakoze amakosa, yarakabije, yaribeshye, ndetse ko yaguhemukiye, no kuba afite kwaka imbabazi bitari rimwe arabikugomba.
yenzanga bamubwiye ko bose bemera ko amakosa yamubayeho ndetse bose anga bamwumva bwari mwe bahuje nawe. Papa yarakosheje yicishije isazi inyundo, yaciye inzira y'ibusamo itari ngombwa, yaribeshye cyane. Ati rero kangende urumva impamvu zanjye, ntago nyene kuba ndi muri iyi nzu yanyu hafi y'umuntu nkuriya, ntaga nkunze habe na mba. Nuko Salimu yagiye, hasigara mushiki we n'umugabo we. Cyakoza Salimu cyabwiye hanga umugabo giteye ubwoba. Umugabo yaje ku ruhande, akazi kose karahagarara, umahanga hazenguruka gusa mu nzu muri ofisi, akava hepfo akagera haruguru, atarasa mu nzu inshuro 800 yabuze umgenzi cyafata n'icyareka. Ahanga hafite ku ruhande igipupe yiguriye muri caguwa, kizakona uko muhina amashu, twagiye gutembera basi ku mazi, stress zigashira. Cyamuhaye inama nikigasekwe kimuha inama. Aho bari muri ofisi hajanga umurinzi we, avuga ati twagiye mu rugo rwa Gicumba dusanga ntabwo ariyo, dushakira ahantu hose ntagaboneka. Twasanze yimutse inzu yera, kandi n'abatuye hafi yiwe bose ntibazi ngo yagiye ryari. Iki kirishima ni cya Asena, niyo mugambanyi number 1. Papa ati ntabwo byumvikana umuntu nkuriya nahaga amafaranga buri munsi kuba yagenda. Yatako kuba yagiye, tugize Imana nagende tumuruhuke natugore birenze ahangaha, umuntu yajya yamukira. Byansi ni kibazo sasa kuno umurinzi ati ntago byumvikana kuno tuzi uriya muntu nukunabayeho nukunatekereza, ntago yakora umushinga nk'uyu ngo kuvanga ngagende adafite undi muntu biri inyuma. Papa ko gutese kandi mugenzanga umurinzi afite ubwenge yitonze, ati kuno yaje munsi mukuru wacu akawugeramo ku gihe, akabaze ngaraha gusanga azanye umunsi mukuru ubera, akaba yahagaragariye ku gihe cyanyacyo, no kuba uyu munsi yimutse akavano yaratuye, uko biri kose afite umuntu biri inyuma. Ndetse hanga ubiri inyuma ni umuntu ukuzi bya hafi muhorana, ko niwe hatanze amakuru ayaha uriya muntu ngo aze mu munsi mukuru wa Salimu, awuzemo ku gihe cyanyacyo ahagere umunsi mukuru urimbanyije. Ugenzwa nga bivuga dore ngo Asena ariheba, areba hakurya amanyakahanga kamubayeho. Sasanga muzehe yizera inzu ye, arumva nta mugambanyi wagambana, cyane ko nta impamvu rimwe kuba bamugambanira, nta nyungu nimwe ibirimo. Bati muzehe rwose bitekerezeho, ntago umuntu yaza mu munsi mukuru wawe ngo awuzemo gutyo utamutumiye adafite uwamuhaye amakuru. Ikindi kirenzeho, ntago yakwimuka ahantu yaratuye ngo agende buri rwirengero adafite uwamusinyaye, ko biri kose ufite umugambanyi kandi ukuri hafi bya hafi. Witonde, ni amagambo y'umurinzi ndetse w'umushoferi. Kwa mugani wasanga nahari hako bari nyine nzareba ko biri kose umuntu nk'uyu ngunyaka amafaranga buri gihe ngakeneye kuba hatunzwe n'amafaranga yanjye, niyo ngera gakena ari bugaragare agaruke ngo muha yandi. Muze ahanga harizeye, nazi ko Asena umuri imbere niwe kishi kimurimo. Dore nga Asena ariheba, menya ko ahanga inkono yamutogosheje igiye gupfumuka. Sasa hari bahakuno blaka, ari kuri telefoni arahanga avugana na nyina, ati rwose mama mfasha untabare, ubukene buranyishe, ibihano data yampaye bigiye rwose kundangiza. Mugenzi yari yamuhannye amukura mu nzu ihenze, amutwara muri ghetto n'ikankari yatwaragara y'imwambura. Ubu nta modoka afite, ari mu nzu ya make, asigamo habije ipimiranyije, ari ku ishuri yiga. Ngo yamuhaye menshi aradamarara arasinda, akora impanuka. Bamusanzemo inzoga bamusakora impanuka, ndetse y'abanyenzi ari yatwara arengera, no mwishata gikunda kwiga. Umuryango waramuhannye, asigaye atuye ahangaha muri ghetto, asigaye atega taxi voiture, ndetse ahangaha yatabaza ko nyina ngamutabare amufashe. Ibihano isi yamuhaye babyoroshye, bongera amafaranga y'abamuhaye ku ishuri, banamuha imodoka yajyaga agenda mongera yigendemo. Gusa byose ahangaha avuga, aguma ahangaha amaso agafoto ka Sara yikundiye, Sara yivumburiye, nazi ko abandi bamumuryanye ni Blaka. Sasa ngaha hari chef de quartier, mbibutse nta kasagira kamuvuna, abaranga yiturije, abaho rwose mu mutuzo,
ibyinshi Imana yarabikoze, Imana izaca inzira, ntajya yigora, ntajya yivuna. Akiri aha ngaha hari abaje, haje na Zirini, haza na Ari umusaza wa Asena, ndetse nganga muzanye ajanga bapange diru, cyane ko bazi ko chef de quartier ngo ku madiru yagiye kure. Yuko yakahaje avuga amazina ni Ari umusaza wa Asena, tumanga babakire babaye hakuno icyo kunywa. Sasa ngavuga ikimugenza uyati rwose no musore nakubwiye ufite amajwi yavamo amafaranga tukayabyaza umusaruro, nare mukuzaniye hakuno ni Nazirini. We ni umunyabyaha wamaramaje. Nazirini bapangiye ahangamye za amajwi mumvisha Brigitte kuyabyaza umusaruro, batega imitego Brigitte abaha amafaranga, n'abatayatanze aya majwi bayashyire hanze bamutamazi. Yajanga bahadiri yose ko nizagenda uko amajwi azakoreshwa, ndetse yamenyeze n'abatemeye kuba yavuga bayasangize abandi bose makabahaye amafaranga. Na yindi mikino ahangaha uwo tuzi nka chef de quartier yipangira wa mafaranga yangamye zaje yibunza atari mwinduruki yakunda kubi cyamoye hakuno mupango, amajwi bayahereza uyu nguyu nge uyame, ahasigaye amafaranga yose ushaka araboneka. Ku mwana w'umukire aho guseba ahubwo amafaranga yayarekura, ndetse n'inyaguhereza nanjye kurwose kano kanya nabyikorera amafaranga nkayabona, wenda guhaye iki. Sasa Ari yumva nabi, dore ngarasuzugura chef de quartier muri quartier yiwe, amajwi yaramuzaniye ahangaye mushaka kugira ngo amurusha ubwenge. Ahangaye bije mako ni kiburi no kumurusha ubwenge. Byatuma kanya njye bikoze nkanjye ntangaruka nimwe ya bibiri mu kugese nkora mu kigo cyanyu indani, ariko urahakora. Rero kese nk'ingi kuzamukanye yagaruka nabi, atako nyine impamvu zumvikana cyangwa basome amafaranga cash afatika, ngiye nguhe aya majwi nawe uzunguza ukuremo inyungu. Bwatinze sasa ku ruhande hakuno Salimu byamwanze mu nda, yagiye ku ishuri uwo munsi, yaje anga ku nyanja icara hafi y'amazi amasaha menshi arimo yitekerezaho. Mbibutse yibwiriye se ngo mama iyo adapfa ibi byose byakawe kano kanya bibayeho, ndetse yabahari yari bukubuze gukora amakosa nk'aya ngaya. Niyo mpamvu gupfa ko yagiye kare base pfa mu kimbo cye tukakuruhuka. Ndetse ara kuri ka telefoni hari uwo yahamagaye Sara, bazi uko ameze, baravugana ndetse rwose ameze neza. Yagiye ku mazi ariko undi nahumure, nago ari bwiyahure, nubwo byamurenze byamugoye kubyakira bivunanye. Byenze uko bivuga Sara tekano kanya mpamvu nkuvugisha Salimu, kuri ngewe uri umuntu w'ingenzi mu buzima bwanjye, niyo mpamvu nkuzirikana ngira ngo menye ko rwose aho uri nta kibi cyabaye. Dati nanjye nuko ndakuzirikana, ndetse impamvu kano kanya ndiho nzi ko mfite umuntu w'ingenzi nkaye mu buzima bwanjye, ntapfa kubwe mfite kubaho kuko anyene ndi muzima, gupfa nagara amahitamo. Yisi Sara azenga umukobwa batitonze bakumva ngo yinaze mu mazi cyangwa mugenzi yagiye mu kagozi ariyahura arapfa. Imyanga muguyaguya ariko basi yagaruka ibuntu, niwe afite ahangaha wenyine umuzirikana, abandi bose byakomeye. Nanire yivugiye ngo iyi ntambara mugenzi kano kanyirimo kujya mbere kugira ngo irangire, nuko haza nyirakuru wabo wenga ajya ahuza umuryango kandi aravuga rikijyana. Yenzi baravuganye ati ntacyo komera, nimba mvuye ahangaha ndaza nkurebe. Sasa biracuriki, ese bariyunga cyangwa bikomeje kuba ahangaha amayobera? Ni byinshi byaje muri iyi filime yacu byabaye urusobe bitoroshya be namba. Tugahiniye ahangaha bakise inkuru ya Sara, akandi gace na hamukanya saa 11. Reka Imana bande biricyoroshye, ndabakunda cyane. Ndacyari Juju Junior Giti w'Imana. Bye bye.